Ni umupadiri witwa Jose Antonio Layika. Uyu yari padiri, yahoze yigisha ivanjiri muri Gatolika. Mu buzima bwe yakuze iwabo, umuryango we ukunda Imana. Iwabo bicaraga basoma inkuru zerekeranye n'ijambo ry'Imana. Rero nawe yakuze yumva ashaka kuzaba umuntu wo kwigisha abandi, agafasha abandi mu bya mwuka. Nguko rero bari abagatolika iwabo, yaje kuja mu mashuri nk'ibisanzwe nawe aza kuba padiri. Nk'uko zari inzozi ze, yarigishije ndetse yigisha abapadiri imyaka 40. Nkwibutsa ko umupadiri wese agomba kuba ari imanzi, kandi aba agomba kwiyemeza gukorera Imana ubuzima bwe bwose. Nanone padiri mubizi neza ko ntiyemerewe gushaka. Uyu Jose Antonio yarangwaga n'umwete. Abakristo baramukundaga kuko zari inzozi ze. Yakoreshaga ibishoboka byose kugira ngo abakristo babashe kubona ibyo baba bakeneye kuri we. Rero yakoranaga umwete mu kazi ke. Gusa muri icyo gihe, muri iyo myaka 40, uko iminsi yagendaga yicuma akomeza gusoma Bibiliya, ikintu cyaje kumufasha, yaje kujya asoma ibinyamakuru bitandukanye, ndetse no ku ma audio no ku ma video ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye z'Abadivantisite. Yatangiye abikurikirana gake gake, akaba ari mu rugo iwe, akaba ari ahantu yitsimbye akabikurikirana. Kuko hari ikibazo yaje kwibaza ngo ese ibyo twize byose byubakiye ku murimo w'Imana? Icyo kibazo yarakibajije, kimutera gusoma Bibiliya cyane no gukurikirana ibijanye n'ijambo ry'Imana mu mpande zose. Ese ibyo twize byose byubakiye ku murimo w'Imana? Icyo kibazo yarakibaje, bimutera gukanguka, atangira kujya asoma ibitabo bitandukanye, inkuru zitandukanye z'Abadivantisite, ku buhanuzi, ndetse no ku ngingo y'Isabato. Agenda akurikirana ibiganiro, ibibwirizwa, ibyigisho byatanzwe n'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, akagenda akomeza ahuza na Bibiliya ye aba afite. Yavuze ko iri terambere ry'ikoranabuhanga ari ryo ryamufashije, kuko aho yabaga ari mu rugo niho yabikurikiranaga yiherereye. Uko yagiye akurikirana rero,
yatangiye kubona ko ibyo yari asanzwe azi, hari ibintu yari asanzwe azi, yatangiye kubona ko hari ahandi hari ubundi buhanuzi buba buri muri Bibiliya, harimo nk'ibyahishuwe na Daniyeli ndetse no ku kijanye n'isabato, ko abantu hari abatagiha agaciro. Rero yakomeje abikurikirana, gusa ariko akimara kubibona ntabwo byamworoheye. Nawe umuntu wari umaze kuba padiri imyaka 40, we padiri uri kwigisha ahantu henshi hatandukanye, utanga misa namwe muri kubyumva, kuba padiri umaze imyaka 40, hari inshuti ze rero yatangiye kujya abiganirizaho. Izo nshuti ze zamwumva zikumva yahinduye ibitekerezo, bakamwita umusazi, bati wowe warasaze ahubwo byararangiye, akabihorera. Rero yakomeje kurwana n'umutima, inkomangira muzo bigera nyuma afata umwanzuro. Yaje kubatizwa mu mwaka w'2023, abatizwa mu itorero ry'Abadivantisite. Ubu mu itorero ry'Abadivantisite ni umubwiriza, arigisha ndetse yigisha n'amateka ku buzima bwe. Ntabwo ari we gusa, hari n'abandi benshi b'abapadiri bagiye biyegurira gukorera umurimo w'Imana mu itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, bavuye mu Bagaturika, harimo nka Louis Stares, nawe yaje kuva mu Bagaturika aza mu itorero ry'Abadivantisite. Nkwibutsa ko niba uri mushya, kora subscribe.